tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndeye nawe birakureba umva re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe umugabane wa kabiri ibyifuzo by'umugore. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwami wacu, ngushimiye urukundo n'uburinzi bwawe ukomeje kutugaragariza, ukaba wemeye ko twongera guhurira kuri nyakiramajwi, izina ryawe rihimbazwe. Nyagasani, umaze kurema umuntu wabonye ko atari byiza, ukaba wenyine umuremera umufasha umukwiye. None ndongeye kukwereka abagabo bose ngo babashe kumenya ibyifuzo by'abagore babo, maze mu ngo zabo hababere umunezero kuko babashije kubyubahiriza. Kandi Uwiteka, ingo zose zubatswe kuri wowe komeze kuzirinda kugira ngo vuba bidatinze ubugiye kugaruka imiryango yose izabe mu mariwa bazagusanganira. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a plus de valeur que les perles. Un cœur de son mari a confiance en elle. Elle est produit, ne lui fait pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Approchez l'amour, tu sentiras son odeur. Son odeur. Approchez l'amour, et les passions tu verras. Tu verras. Approchez l'amour, il est doux, tu verras. Tu verras. Approchez l'amour, il est tolérant, tu verras. Mu biganiro byacu byatambutse twakugejejeho bimwe mu byifuzo by'umugore. Tubona ko ahanini umugabo iyo yifuza gushimisha umugore akenshi atamubaza ngo amenye icyo umugore yifuza, ahubwo akibwiriza. Umugabo yibwiriza ibyo wabona ko byakagombye gushimisha umugore we. Ye, ushobora kugira amahirwe bigahuza n'ibyo umugore ashaka, ariko akenshi hari igihe bidahuza, umugabo akababara kuko aba yitanze, yashyizemo imbaraga ndetse n'ubutunzi ngo arebe ko umugore we yanezerwa, ariko bikanga kuko ibyo yakoze bitageze ku mutima w'umufasha we. Tubona rero ko abagore bifuza gukundwa no gukundwakazwa ndetse bakerekwa urukundo mu buryo bufatika. Ibi bisaba rero umugabo kumenya ururimi rw'urukundo umugore we avuga, ndetse n'umugore akamenya urw'umugabo we, bityo bakabasha kuzuzanya kandi urugo rukababera ijuru rito. Uyu munsi turakomeza kurebera hamwe ibyifuzo by'umugore. Ni byinshi ariko ibyo tuzavugira ahangaha navuga ko ari iby'ingenzi. Umugore ashimishwa no gushimirwa ku mirimo y'urugo akora. Nubwo ari inshingano ze kwita ku by'urugo, ariko usanga akenshi imirimo y'urugo idashira kandi ntibinagaragare ko umuntu yavunitse. Iyo umugabo rero amenye ko umugore we hari icyo yakoze ndetse akanabimushimira, biramunezeza. Ubwo umugore akumva ko atakoreye ubusa, yashimirwa bikamutera imbaraga zo gukomerezaho no gushyiramo akagufu. Yego, niyo atashimwe arabikora, ariko iyo yashimwe abikora anezerewe kandi bigatuma yumva ko umugabo we
amwitayeho kandi amukunda. Urukundo rwagombye kubaho nta kiguzi rutegereje. Hari umunyabwenge wavuze ngo ngukundira ukuri n'icyuri cyo. Ntabwo umuntu akundirwa ibyo yakoze. Usanga kenshi mu buzima bwa buri munsi ari byo tubamo. Kuko wampaye serivisi nziza bishobora gutuma ngukunda, kuko wamfashije mu kibazo runaka bishobora gutuma ngukunda, kuko hari icyo wamariye ibyo bituma tuba inshuti nkaba nagukunda. Ariko umugore n'umugabo ntibakagombye gukundana kuko hari icyo umwe ategereje mu wundi ko azamwitera, urugero ko azamwitera kubana neza, ko azafata urugo rwe neza, ko azita ku muryango we cyangwa umutungo we n'ibindi. Iyo bigenze bityo bya bindi bikabura, ni ukuvuga ntubikore uko mugenzi wawe yabyifuzaga, niho havuka ikibazo. Niba warazanye umugore ushaka umucungamutungo w'urugo rwawe, ukaza kugira ibyago ugahomba cyangwa ntibigende neza, nimba ari ubucuruzi wakoraga umugore ntabashe kubibara neza cyangwa gufasha kubibara, mukaba mwahomba, ni ukuvuga ngo icyazanye umugore aho ngaho nta rukundo rwari rurimo, ahubwo nicyo wari umutegerejemo cy'umucungamutungo wawe. Iyo rero cya kintu kitagihari, bituma na rwa rukundo wamubonaga mu rushiri, kuko nta rwari ruhari, ahubwo hari hari kiri inyuma y'urwo rukundo cyangwa icyo witiranya n'urukundo. Niyo mpamvu urukundo rutagombye kubaho kuko hari icyo ngutegerejemo, ahubwo kundira umuntu uko ari n'icyari cyo kuri wowe. Kuba ari umugore wawe, kuba ari umugabo wawe, biraguhagije. Ahasigaye bindi ni ukuvomerera rwa rukundo kugira ngo rudasaze. Niyo mpamvu n'umugore navuze aha ngaha yakoze inshingano ze n'ibisanzwe, ariko iyo umuntu muri kumwe amenye ko hari icyo wakoze akanabikubwira, akanabigushimira, ashobora kuba bibona ko koko bihari, ariko iyo agushimiye icyo kintu kiragufasha kikubaka umugore. Hari abagore banezezwa n'uko abagabo babafasha mu mirimo yabo yo mu rugo, ibyo bikabanezeza cyane, ku buryo iyo umugore unezezwa no gufashwa n'umugabo, iyo umugabo amufashije imirimo ye, ni ukuvuga iri mu nshingano z'umugore, yumva yitaweho kandi anezerewe. Umugabo ashobora kumufasha gutegura ifunguro ry'abana barya, guhanagura ameza, gutegura ameza, kumushakira amazi nimba bajya kuvoma kure cyangwa kuyamwegereza, kuhagira umwana, kuryamisha abana, kumuterurira ibintu biremereye, kumwasiriza inkwi n'ibindi n'ibindi. Yaba umugore akora akazi ko hanze yo mu rugo cyangwa yaba akora ko mu rugo, gusa umugabo agomba kumushimira ko yita ku nshingano ze, ku buryo urugo rwabo rugenda neza. Ahangaha ni hahandi rero ugomba kumenya ibinezeza umugore wawe ni ibiki. Ikindi umugore akeneye ni ugushimirwa imbaraga akoresha kugira ngo yiyiteho, akomeze kugaragara neza no kunezeza umugabo we. Umugore agira akazi kenshi ku buryo umwanya wo kwiyitaho umubana muke. Ikindi ni uko kubera kubyara akenshi imisemburo y'umubiri wigenda ihindagurika, bigatuma atangira kubyibuha ndetse no gusaza, bigatuma agira impinduka zigaragara cyane. Iyo rero agerageje kugira icyo akora ngo arebe ko yakongera byibura kwenda gusa cyangwa kumera nk'uko wamurambagije amezi, nubwo bitoroha, ashimishwa n'uko ubona ko hari icyo yakoze ukakimushimira. Ariko ikibazo ni uko usanga abagabo benshi aho gufasha abagore babo ngo barebe ko hari icyo bagabanura, ahubwo usanga amukwena, amubwira ko asigaye ateye nabi, nta taye nziza kigira, bwa bwiza butangiye gushira, indi imaze gukweduka, ibere rimaze kugwa, iminkanyari igatangira kuza, umugabo ugasanga arita ku byahindutse ku mugore gusa kandi akabimubwira, anamushinja ko nawe abifitemo uruhare, kandi akiyibagiza ko impinduka nyinshi zigendana n'imisemburo y'umubiri umugore ahura nayo, igihe atwite, igihe yonsa, igihe aca imbyaro. Ibyo byose bituma rero haba impinduka zikomeye ku mugore. Umugabo igihe cye akimarira ku kazi ke, mu nshuti ze, ajya gusangira n'abandi, bagasangira muri za resitora cyangwa mu tubari, ugasanga na wa mwanya muto abona ntabwo umuryango umubonye. Ibyo bibabaza umugore, yatangira kubaza impamvu z'izo mpinduka, umugabo akamucecekesha ko nawe atakiyitaho, yabaye undi wundi, ko yahindutse, ku buryo umugabo atakinyurwa no kubona umugore we yashatse, urugo rwa rutangiye kuzamo ibibazo.
Ikibazo rero kiri aha ngaha abagabo ni uko akenshi bitagenda murabivuga ku buryo bworoshye kandi bwihuse, ariko ibyigenda neza ntimugire gute ntimubivuge, naho umugore yagize yashyizeho imbaraga ntimuhagaragaze. Icyo gihe ukomeje kuvuga ibitagenda gusa rero umuntu bigeze akibaza nimba ese nta kintu kizima na kimwe afite cyangwa gifite kigaragara. Niyo mpamvu atari byiza ahubwo wareba uburyo umufasha, nimba ari kugira ngo umukoreshe siporo, nimba ari kugira ngo mufatanye ku nshingano zimwe na zimwe kugira ngo urebe yuko yari icyo wamuteramo imbaraga bigasubira kuri wa murongo urimo kwifuza. Hari umugore wavuze ko nyuma yo kubyara abana batatu b'inkurikirane byatumye atabona umwanya wo kujya abanza kwisubira ngo ibiro byiyongereye igihe yari atwite cyangwa yonsa bibanze bise nk'ibigabanuka, ku buryo kuri izo mbyaro zose uko ari eshatu yari amaze kwiyongeraho ibiro 25. Ibaze nawe umuntu wari ufite ibiro 60 akaza kugira ibiro 85, ngo byatumye umugabo igihe cyose atakibona bwa buranga bwe, ahubwo akajya amucyurira ko rwose no kumureba bimutera ikibazo. Ngo uwo mugore yamaraga amajoro 4 cyangwa 5 mu cyumweru ari wenyine n'abana ategereje ko umugabo ataha mu gicuku. Umugore yavugaga ko rwose ntacyo babura ari umugabo wita ku nshingano ze, ariko ko bakeneye no kumubona, kandi ko atari umugore gusa n'abana bakeneye kubona papa wabo bikanabafasha mu mikurire yabo myiza. Ku buryo umubyeyi yavugaga ko umwana mukuru atangiye kugira ikibazo cy'imyitwarire kubera kubura urukundo rwa papa kandi ahari. Igihe rero ngo uwo mubyeyi yabibwiraga umugabo we ibibazo bafite, umugabo aramutwama amubwira ko umubyibuho we ukabije. Umugore amusubiza ko igihe cyose aba yumva ari wenyine noneho kubera agahinda akumva ko nta kindi ashoboye uretse kurya gusa, kuko aba yumva asa nk'ufite icyo abuze kandi akarya akumva ntahaga, asa nk'ufite icyo nakwita vide akeneye rero kuzuzamo ngo yumve ko yagira amahoro. Uko arya cyane rero niko yongera n'iki n'ibiro, kuko arya ibirenze by'umubiri ukeneye. Icyo umubiri uhita ukora ni ukubihindura ibinure ubundi ukabibika, umuntu agatangira no kubyibuha bidatewe noneho na ya misemburo, ahubwo bitewe n'iki n'ibiryo arya. Ibi ngibi bikunda kugaragara mu bantu batangiye kugira ibimenyetso byo gutangira kwiheba cyangwa batangiye kugira ikibazo cya depression. Umugore akeneye kumvana umugabo igihe cyose cyangwa cyinshi amubwira uburyo akiri mwiza cyangwa uburyo amwishimira. Akeneye ko amenya ko yitaye ku musatsi we, akeneye ko amenya ko yitaye ku mubiri we, ku myambaro ye, uko imubereye, iyo akunda kurusha indi. Akeneye kumva ubwo buhamya bw'umugabo we nubwo yaba arengereje imyaka 40. Umugore nawe ababibona ko hari ababyeyi bakiri bato kandi baryoheye ijisho, bameze neza, bataratangira gutera uko bashaka, kandi uko ababona ko ari beza niko n'umugabo ababona ko ari beza. Umugore rero nawe abababajwe nuko ari guta itoto asaza, niyo mpamvu uzasanga abagore benshi batinya kuvuga imyaka yabo ngo batabona ko bakuze. Wamwita mukecuru uzi ko muhaye icyubahiro ahubwo mukaba mwabipfa cyangwa akarakara kubera ikizi, kuko ntibakunda gusaza. Iyo babajwe nuko uri gusaza rero ukumva nawe ubwawe utakikunze nka mbere, bisaba ko uwo mwashakanye ndavuga umugabo wawe yongera kukuremamo icyizere ko nubwo ushaje mu maso ye ukiri umugore mwiza yishimira kubana nawe, kugendana nawe, kwereka abandi ati uyu ni umufasha wanjye. Abagore benshi bemeza ko abagabo babo bibuka kubabwira ko ari beza cyangwa ko bakibakurura iyo bifuza gusabana ngo bubake urugo, bahuze urugwiro, basoza inshingano ngombwa ku bashakanye. Ibyo abagore rero ntibabikunda kuko abifata nk'aho hari icyo ugambiriye gusa kugira ngo ukibone ugashaka kumugusha neza, bakaba babibonamo uburyarya. Ariko umugabo ubwira umugore we uko ari mwiza ndetse akaba yanabimugaragariza imbere y'abandi ati nkunda uko wiyitaho, ntusaza, uziko ukiri muto, nubwo imvi zaje nta wamenya ko ufite imyaka nk'iyo ufite, n'ibindi n'ibindi. Ibi ngo byongerera umugore ibyishimo ndetse bigakora no ku marangamutima ye, ku buryo uba witeganyirije atari iby'uwo munsi gusa ahubwo ari iby'igihe runaka. Bishaka rero ko uhozaho kugira ngo uhore ususurutsa umutima w'umugore wawe. Mon amour, tu es toute belle, je n'exagère rien.
tu es digne d'être ma moitié, toute ma vie, toute ma vie. Tu m'as ravi le peu, par le de tes regards, tes conseils, tes consolations. Approchez l'amour, approchez l'amour, tu sentiras son odeur. Approchez l'amour, approchez l'amour, il est patient, tu verras. Approchez l'amour, approchez l'amour, il est doux, tu verras. Approchez l'amour, approchez l'amour, il est tolérant, tu verras. Ni byiza kandi kumubwira ikikunezeza utomoye ku buryo abyumva neza, atari ukuvuga uca amarenga, kuko hari ubwo amarenga yawe atazabasha kuyumva. Ugomba kumwitegereza ukareba impinduka cyangwa ikikunejeje kuri we ukakimubwira, atari ukuvugira muri rusange cyangwa ukazakivuga igihe cyararenze. Hari umugabo n'umugore ngiye kwita Janine na Robert barimo kwitegura kujya gusangira ifunguro ry'umugoroba hanze muri resitora, kuko uwo munsi bibukaga isabukuru y'ugushyingirwa kwabo. Janine ngo yari yaguze ikanzu nshyashya yo kwambara kuri uwo munsi, maze atera kanta, imvi zose zirasibangana, aroga, arisiga, aritunganya kugira ngo aze kuba ameze neza, agaragara neza, ku buryo umugabo we Robert aza kumureba akabona ko koko umugore yashatse akibereye ijisho. Ngo ntako atari yagize, kuko yafashe umwanya uhagije wo kubyitegura. Igihe umugabo yari amutegereje mu ruganiriro arimo kureba televiziyo, umugore aratunguka aravuga ati narangije nditeguye. Aramubwira ati narangije nditeguye ngo tugende. Ahagarara mu ruganiriro ngo Robert ntiyigeze anahindukira cyangwa ngo azimye ya televiziyo. Janine abonye uko ntacyo umufasha we amusubije, aramubaza ati ese meze nte. Aramubaza ati ese meze nte, urambona ute? Umugabo ngo arahaguruka aryamba rya rirambitse iruhande rwe, ahita asubiza umugore watanamwitegereje atumeze neza. Umugore asubiza mu ijwi ritishimye ati urakoze, ariko abivuga nk'uvugira ku mutsi w'iryinyo, atabivuze anezerewe nyine. Umugabo ahita amubwira ati ese uragira ngo nkubwire iki kindi? Uwo mugoroba wabo uhita utangira nabi, kandi bari bafitanye gahunda nziza yari kubafasha kurushaho gusabana kubera uburyo umugabo yitwaye, ndetse n'uko umugore yibwiraga ko ashaka kwitabwaho ariko ntibigende nk'uko yabitekerezaga. Ngo uwo mugoroba ntiwababereye umugoroba mwiza, ahubwo bari batavugana ari ukurangiza umuhango. Ni ukuvuga umudamu yiteguye azi ko atunguka, umugabo agahita yubura umutwe akamutangarira arebye ukuntu yahindutse cyangwa ukuntu yabaye. Ariko naho abonye umugabo we ntacyo akoze, yagerageje kumukangura cyangwa gusa amubaza ati se ndameze nte? Umugabo bya bindi amenyera ati nimvuga ko atameze neza ntiyanamwitayeho, ntiyanabirebye, asubiza atamureba umugore ntibyamunezeza. Niyo mpamvu rero tutanarenganya umugabo we, kuko ntabwo abantu bose bazi kuvuga neza no kwerekana amarangamutima yabo, cyane cyane abagabo. Niyo mpamvu ibintu byose bishaka kubyiga ukamenya igishimisha umugore wawe cyangwa umugabo wawe, kugira ngo umenye uko uzamufasha, uko uzamwakira n'uko muzabana. Ushobora kumubwira uti oh, uraberewe muri iyo kanzu yawe imeze neza. Iyo wafunze imisatsi yawe gutyo birakubera, wabaye muto. Iyo wasokoje gutyo birakubera. Iyo waryamishije imisatsi gutyo birakubera, cyangwa ndabikunda. Iyo myenda wambaye ikugira muto, cyangwa se ibara ry'iyo kanzu cyangwa ibara ry'ibyo bitenge rijyanye n'uruhu rwawe. Kubwira umugore wawe ko agaragara neza biramunezeza, kandi bikagera ku marangamutima ye, bigatuma nabo mu rugo bose abanezeza kuko aba yaguwe neza. Niba mugabo rero ushaka kugubwa neza mu rugo rwawe, iga kujya witegereza umugore wawe, umubwire n'ibikunezeza kuri we, bityo azahora anezerewe kandi nawe azabone inyungu y'uwo
nawe uzabona inyungu y'uwo munezero. Niba hari n'ikitagenda, iyo wamenyereye kuvuga ibigenda cyangwa ibyiza, uragira ukavuga atari ku uyu munsi, ubundi wajya kubigenza neza kandi kuba uhora ubimubwira ababizi atari ku uyu munsi, ikingiki ntabwo kimeze neza. Icyo gihe ntabwo bifata nabi kuko uba umukebuye, kuko azi yuko n'ubundi kigenda neza ugira gute ukimubwira. Hari abantu twaganiriye kuri ibi bintu byo kwita ku mugore, bakambwira ngo ibyo ni iby'abazungu. Twebwe Abanyafurika, iyo umugabo yahashye akaba arangiza inshingano z'urugo, akabasha kuvuza abo umuryango we, akabasha kurihira abana amashuri, ibyo birahagije kwirirwa yita ku by'umugore yambaye, uko agaragara, ibyo nawe agomba kumenya ko atari ngombwa cyane. Ndagira ngo nkubwire ko nta muntu n'umwe wakanga kubwirwa ibyiza afite, kuko bimutera ishyaka ryo gukora neza, kandi bituma atitera icyizere ko yashaje, ko yabaye mubi, ko nawe ukimwitayeho, ndetse akumva ko umugabo amukundiye uwo ari we atari icyo amumariye. Ntabwo umugore ari umukozi w'umugabo, si umurinzi w'urugo rwe, si umucungamutungo we, ahubwo ni umufasha we. Bagomba kuzuzanya, bahujwe n'urukundo, kandi bakeneye guhora bita kuri urwo rukundo ngo rutagajuka, kuko iyo rutagihari ni hahandi umuntu wumva avuga ati ntabwo umuntu akinyitayeho, ntacyo nkimubwiye, ubwo ugasanga abantu baratandukanye. Kandi igisetsa, hari abagabo batabwira abagore babo ko ari beza cyangwa ko barimbye, baca ku mugore wambaye neza mu nzira bakamwitegereza bakanabivuga ko ari mwiza, ko yambaye neza. Haba hari aho babatumiye bakabakira, umugabo agashimira ko icyayi kiryoshye, ko ibiryo byari biryoshye, kandi we mu rugo atajya avuga uko ibiryo bimeze, uko isuku y'urugo ayibona, ariko akabivuga mu zindi ngo basuye. Ubwo rero bituma umugore yibaza niba we atajya ateka ibiryoshye, cyangwa nimba atajya yita ku rugo rwe. Niyo mpamvu rero kumenya ururimi rw'urukundo rwa mugenzi wawe ari byiza, kandi iyo ubonye atibwirije ibyo ukunda, ni byiza ko nawe umubwira ibigushimisha, aho kuza kumutwama ko atakwitaho, kandi wenda ari uko atabizi cyangwa atamenye ibigushimisha. Niba umugabo akunda gutanga impano, akumva ko byagombye kugushimisha, ubwo ni buryo bwe. Niba bidakora ku mutima wawe cyangwa ku marangamutima yawe, mubwire ko icyaba cyiza kurushaho ari uko yagufasha wenda imirimo nimba aricyo kigushimishije kurusha impano. Hari umugabo wazaniye umugore isakoshi ihenze, umugore ntiyanyurwa akavuga ngo umugabo we kuki apfusha amafaranga ubusa amuzanira isakoshi ihenze bene ako kageni, kandi yari kuguramo nyinshi ziciriritse. Ibyo bigatumaho kunyurwa no gushimishwa n'iyo mpano, ahubwo akababazwa nayo ku buryo atanayitwara kenshi. Ategereza ko umugabo azamubaza ati harya ya sakoshi nakuguriye iracyabaho? Ibyo rero bica umuntu intege, kuko abona ko yakoreye ubusa umudavuga umugabo cyangwa yaruhiye ubusa. Mugabo unkurikiye kunyakira amajwi yawe, ushobora gukomeza kuvomerera urukundo rwawe urwitaho mu buryo butandukanye, wita ku marangamutima y'umugore wawe, ukamenya ko ababaye cyangwa yishimye, ukamenya ko yatetse neza kandi yaryoheje ibiryo, ukamenya kwita ku bigendanye n'umubiri we, umenya niba yambaye neza, umenya niba asa neza, umenya niba yasokoje neza n'ibindi bitandukanye. Duteye ku buryo butandukanye, ni nayo mpamvu no gukunda cyangwa gukundwakazwa bikorwa mu buryo butandukanye bitewe n'ibishimisha umuntu. Mwibuke ko turi kurebera hamwe ibinezeza abagore. Ngiye kuvuga rero uburyo butandukanye mu ncamake y'ikiganiro cyose. Hari abanezezwa, twabibonye mu biganiro byacu byatambutse, no gusuhuzwa mu gitondo bagikanguka batarava mu gitanda, umuntu akakubwira ati mwaramutse. Hari uwashimishwa no kumureba ukamusekera, hari uwashimishwa no kumuhamagara mu masaha yo kumanywa ukamubaza uko amerewe, uko yiriwe, cyangwa umubwira ko umukumbuye. Hari uzashimishwa no kumufasha imirimo yo mu rugo nk'uko twabivuze, ukamufasha gutegura ameza, gucana amatara, gufunga amadirishya bumaze kwira, kuryamisha abana, kumufasha umwana iyo akiri muto, kumwegereza inkwi, kumuvomera amazi, kumanura inzitiramibu n'ibindi n'ibindi. Hari uzashimishwa no kwicara mukareba na televiziyo, mukumva na radio, mukareba na filime. Hari uzashimishwa no gutegwa amatwi, abazwa uko umunsi we wagenze, ukamuha igihe gihagije cyo kumva umunsi w'umugore uko yiriwe, ibyo yaciye mu byose. Hari uzashimishwa no gutsiritwa igihe agiye kwiyuhagira. Hari uzashimishwa no guhanagurwa mu mugongo. Hari uzashimishwa no kumwohereza ubutumwa cyangwa mesaje y'urukundo, cyangwa ukamusigira
ubutumwa cyangwa message ku meza cyangwa aho aza kuyibona niba ujya ku kazi imbere ye cyangwa wakaba asigara mu rugo hari uzashimishwa no kumunyuraho aho akora mu gatahana niba ufite amahirwe yo kugira imodoka ukamunyuraho kandi niba ntayo unafite ukamusaba ko waca ku kazi ke mugafatanya urugendo rujya mu rugo hari umugore uzashimishwa n'umugabo umubwira ko anezererezwa no kuganira nawe hari uzashimishwa no gushimirwa imbere y'abana be ukuntu ari umubyeyi umumama mwiza bikozwe n'umugabo we hari uzashimishwa n'uko kwicarana no kwicarana nawe hamwe mu rusengero cyangwa mu bindi birori mwatumiwemo hari uzashimishwa no kugira igihe cye wenyine n'umugabo nta bana bahari hari uzashimishwa no guhoberwa gupfumbatwa se kongorerwa gushimirwa imbere y'inshuti guhabwa impano n'ibindi bitandukanye ni ukuvuga ngo hari uburyo bwinshi umugabo ashobora gukoresha kugira ngo ashimire umufasha we hari uburyo bwinshi umugabo ashimishe umufasha we hari uburyo bwinshi umugabo ashobora gukoresha bitewe n'ururimi rw'umufasha we avuga ibi kugira ngo bishoboke rero bisaba ko umugabo amenye igishimisha umugore kugira ngo amenye igishimisha umugore bisaba ko baganira akakimubwira kugira ngo akimubwire nuko yaba yafashe cya gihe cyo kugira ngo basabane bamenyane buri wese amenye icyo ashaka kuri mugenzi we ikiganiro cyacu gihagarikiye aha ndakurarikira kuzaba hafi nyakira amajwi yawe ubutaha kugira ngo tuzumve n'ibyifuzo by'abagabo ikiganiro wari kumwe na Gata Ruhangara. Aimer Dieu, c'est la source du vrai sagesse. N'oublie pas, aimer Dieu, c'est la source du vrai amour. Chers amants, l'amour qui se donne. L'amour qui pardonne à ses racines dans le ciel, approchez l'amour, tu sentiras son odeur, approchez l'amour, il est patient, tu verras, approchez l'amour, approchez l'amour, il est tolérant, tu verras. Senge, Uwiteka Mwami Imana, ushimiye kugira neza kwawe kwabanye natwe, ushimiye ubuntu bwawe bwakomeje kutuyobora, izina ryawe rihimbazwe. Muri kano kanya, nongeye kukwereka abana bawe wemeye guhuza, bakubaka urugo, ariko bakaba badafite umunezero mu rugo rwabo, kuko babona ko batacyumvikana bitakiri mu cyerekezo kimwe ndakwinginze ngo Uwiteka uba ari wowe ubashubuza kuko nta kikunanira wongere uvugurure amasezerano yabo maze ukangure intekerezo zabo n'imitima yabo bongere bakubake aho bakurangamira ubabere umuyobozi kugira ngo byose babishobozwe nawe kuko ubutubakiye ni ukuri ibyo twiga byose ibyo tuvuga byose byaba impfabusa tutubakiwe nawe niyo mpamvu rero nkweretse ingo zose ngo zikubakeho uzibere umuyobozi maze bityo vuba aha ngaha bwo ugiye kwimikwa Uwiteka imiryango yose n'impano wabahaye tuzabimubare bazagusanganira tubyambaje mu izina ryiza rya Yesu amen. Tekereza neza, ukiri muzima. Ese bireba ndaye. Nawe birakureba. Umva re. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4.